Ubwo nawe uragiye we. Mbega abakobwa muri abana babi gusa. Maze ubundi sinsanzwe nkura scotch nkahaha, mwagiye mureka. Bwiza n'agatebe kawe wari utangira ucanga akira. Urumva bimwe mba nkubwira ngo ujye unshyirira byeri muri firigo hakiri kare, nk'iyi ntabwo ikonje nk'uko mbishaka. Noneho nze ngucangire wemere, urumva? Ubanze gucanga ata ndabizi ugiye kumpuguza nk'eshatu za mbere. Eshatu ntabwo ukata utangiye guhera mu mwaka none noneho nkahita ngira gutya. Niba ufite wa rubyaro ariko nanjye mite nkugirangiza kandi ye kanga ko uwo mutima ubundi narawukumariye ntibiba rawumariye ibiki se? Mbese ushatse kuvuga iki? Kina sibyo ndibiremewe butuyu ziremewe iki cyayi kiri bushire mbona uri kumpindiriza umukino wowe utsinde. Nta n'umugore kandi warongoye umugabo ariko mfite iturufu kirashawe ntabwo ujya usenga. Nerezo telefone ndumva irimo irasona sheri. Sawa mwaba batangiye kumva sinereza uburebe se kuba ndebye ngeze ukamwita. Yaba ni abantu dukorana bihorere. Noneho nkwereke nkayameza we. Sheri telefone ariko iracyari guhamagara. Ihorere. Akusheri uko ngiye no kugutsinda ariko bari kuguhamagara kuri telefone. Ase kuri telefone yanjye bayiritse. Sukarumu. Twara. Nze nkwemeze sha. Ndabona ndibona gutya. Asa kitabye telefone. Sheri kamanze nitawe umuntu. Ese ni ngombwa ngo ujye kwitaba unyuze iyo yose? Witabira hano hakuno ubona rumi umuntu ajya kwita sebura umuntu agiye kwitabira mu bihuru yego ni mwere Sheri ndegurira ipantaro nambare ngiye mu kazi. Ninde se uguhamagaye? Kare kanga se sanzwe njya mu kazi nkakumenyesha. Mva kuba ari akazi. Umuntu udashaka kumbwira arawe. Negurira imyenda nigendere. Ndaziranye Kendra. Kendra rero ntabwo ari. Yagiye se? Ntabwo mbizi iyo yagiye. Se kuri kuvuga nabi mwana. Yagenze gute? Hasi ubwo ni kuvuga nabi. Akifarika nkubaze. Je nari ko umuntu w'umugabo ukaba n'inshuti yanjye. None ubwo ni gute ubucungacunga ahantu ndi mbese nawe ukahanyura. Umva mubwire mwana. Ntabwo nari nzi ko uri hano kwa Kendra. None se nge nitwa Mani urabiwe ko ndi scotch ni gute unyita Mani ubundi? Umva siko mba mubwire sibyo? Reka tureke kubigira intambara sibyo? Nyine wibigira intambara Kendra ntawe uhari. Ntawe uhari. Wenda uzagaruke kumureba undi munsi. Ese umukobwa dupfa umukobwa koko? Nyine se wakabimenye kumubwira nawe umuntu w'inshuti yawe? Wakabimenye se nyine. N'abantu barakwemera bazi ko uri umukire muri aka gace, ngaho reba rero nibumva ko ugenda urundabunda kwa Kendra. Bazakugaba umuntu w'umusirimu. Birumvikana kandi uri inshuti yawe kandi imyaka tumaranye urayizi ntuyizi. None kujya kwigira impfabusa. None se umukobwa nka Kendra duteranye? Si byo se ndi kukubwira. Abantu b'abagabo koko. Ariko ntabwo umukobwa yaduteranye sibyo? Wari kumbwira ahantu yagiye nkikomereza. Kefa. Ntabwo ari byo. Kefa umva ibintu ntabwo ari byo. Kendara ntawe uhari, wegenda uzagaruke kumureba undi munsi. Ntabwo uzanagiye. Ntabwo mbizi, sinabikubwiye ariko. Sawa, reka nigende, nabuze kumubwira ko nageze rwose. Sawa boss. Sawa nyine. Uzambaza agenda rudidi nk'umufuka w'igunira kambirwa. Nini mwari murimo kuvugana? Ni wa musenzi ngo ni Kefa. Kefa! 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 Kendra! Kefa! Kefa wanyumvishe Kefa! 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 Kefa wanyumvishe Kefa nyumva. Rekura. Nyumva. Oh. Uransuzugura nkubabarira iki? Jamara. Kendra! Uyu mugore nawe. Uransuzuguza irambwa ngo ni scotch. Ntabwo yaje muhamagara. Ntabwo yicaye iwawe. Mbabarira, ntabwo yaje muhamagara. Hejuru y'ibintu byose nagukoreye. Wajya ugira ubwenge basi kubana n'umuntu. Ese ambwiye ngo iki? Arambwiye ngo sinzano wagiye. Ntabwo wari mu cyumba. Nyine ndakumvishe. None se usunkurikira gute? Subise ko ngukunda. Ntabwo yaricaye mu ntebe iwawe. Mbabarira, nyumva ntabwo yaje muhamagara. Uransuzuguza irambwa ngo ni scotch. Ngiye nirwa ngura amacupa mu kabare kansuzugura. Ntabwo wari mu cyumba niwanyumvisha ugahita ugenda. Nyine se siyo mpamvu nze. None kuki yambeshye ngo naguhari? Nari ikintu nakwimye. Ndabizi ariko nanjye hari ikintu nakwimye. Umva nuko n'undi munsi ntuzongere no kumenyera. Urukunyumva? Genda umusange scotch aza. Genda. Muri se mupanga iki nuriye? Hejuru y'ibintu byose ngiye nagukoreye. Ugashaka kunsuzuguza abantu nkabariye. Ndekura. Genda. Oya ndekura. Ndekura nigenda. Oya ndekura. Uriya nawe abampombeje ubarasa amafaranga acitse. Hagarara. Ngwino hano. Hagarara hano wa musenzi. Sho, umva nkubwire sho. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it.